koko rero roho mbi zasohokaga mu bari bahanzweho zisakuza, ibimuga byinshi n'ibirema bigakira. Ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 8 umurongo wa 7. Kristo Yesu akuzwe muvandimwe. Inkuru nziza ya Yesu Kristo ni ugukiza, ni ukubohora, ni ugutanga ubuzima ndetse no gutanga igisubizo mu buzima burimo ikibazo, igisubizo gishobora kuba inkuru nziza y'agakiza. Hari ijambo ry'Imana rigushishikariza ko kuri iki cyumweru Yesu Kristo agutegereje ngo akubohore, kandi ubwo bubasha bwe bukora igitangaza mu buzima bwawe, igitangaza nawe kizagutangaza. Ngo akora ibitangaza twe tugatangara, we ntajya atangara kuko ari we gitangaza. Muri iki cyumweru turavuga ibitero bya sekibi bishobora kwangiza ubuzima bw'abantu mu buryo butanu. Uhanzweho n'ibishuko karande. Sekibi iragutera ikaba yarakunyaze kandi ikakugeragereza mu byo ufite, mu byo utunze, mu byo wateganyaga kugeraho. Uhanzweho ukumva umerewe nabi, ugatekereza ibitekerezo by'umwijima, ndetse ukabona hari aho utagera wifuza kugera mu nzira yawe cyangwa mu ntego zawe no mu rugendo nyobokamana. Ese ushobora kuba waratanzweho ingwate kubera imihango ya gipagani, kubera ibitero by'abarozi, kubera iby'abapfumu, kubera iby'abagizi ba nabi bashobora kohereza imyuka mibi ku buzima bwawe. Kristo ni igisubizo. Uyu munsi Kristo aje kukubwira ko imbere yawe ahashyize ibendera rizamura ubuzima bwawe aho bwari bwaraheze. Mu ijoro hakaba indirimbo y'igisingizo ko uri umwe mu bana b'Imana b'Aburahamu babohowe bakava ku ngoyi. Maze rero ubumuga bwawe bukire, uburwayi bwawe bubohoke, ingeso mbi zitsindwe, Imana iganze kandi ikurizwe muri twe. Akora ibitangaza twe tugatangara, we ntajya atangara kuko ari we gitangaza. Urarike n'abandi. Ni kuri iki cyumweru ku isaha ya 2 hano mu Rwanda, 8 hano muri Canada, 9 mu Burayi. Mwese abarushye n'abaremerewe, Kristo niwe ubategereje ngo baruhure.